ariko rata reka ako kantu bakemeye umva ndaguciye mu ijambo ndabona umuziki wa Nakivale kumukunga mu bijanye n'umukunga pana ibindi kizungu umukunga wa Nakivale urayoboye hano muri East Africa ariko uretse no muri East Africa muri no si yose no kwisi yose uzi ko abacuranzi 10 hano ba Nakivale bacuranga umukunga apeti hano ba Nakivale bacuranga umukunga tugize ngo dukora urutonde rw'abacuranzi 10 Nakivale bari top 10 muri kwisi yose kumukunga Nakivale bo bashobora kuza 10 ba mbere ashaka kuza wa 10 Papa Legend we iyo top 10 uzayikore mubogora mu bantu b'abahanga mu bintu bijanye na muzika no wa mbere ikintu cyambabaje gusa nuko yahaye umuntu wanje karita y'umuto turabasuhuje mwebwe mwese mudukurikiye muherereye hirya no hino dusuhuje abantu badukurikiye baherereye hano muri Afrika kunda cyane buri munsi ko bwije no ko bukiye dora tubazane byiza tubibutsa ni umunyamakuru wanyu mukunda cyane Analyse Nyawe dusuhuje abantu badukurikiye bahereye mu mpande enye z'isi tubaha ikaze mu kiganiro cyacu uyu munsi wa none rero twaje tugomba kubazanira ibyiza turi kumwe hano n'abatumirwa bacu reka batangiye batwibwira kugira ngo twinjire mu kiganiro cyacu tumeze neza murakoze cyane tugwaye ikaze papa urakoze ku mazina Mugisha Alex eke hariho akandi abenshi barakazi baze kukandika hasi muri comment murakoze cyane turi kumwe hano n'undi mutumirwa yacu ari nyuma ya kamera niba yibwirana sinabimenye bwo ndagira ngo nawe wibwire n'abantu kuko bazumva ijwi ryawe murakoze cyane nawe ndabegereze mu kiganiro yego nk'uko mubona abari kuri kamera ngende inyuma ya kamera ariko bitabujijwe ko mutari buze kumva ijwi ryanjye ubwo ni ngiri ku buhanga bw'ibyuma yego nawe ndabegereje ibindi byose turaza kubisangira mu kiganiro murakoze cyane rero dukomeza kwishima muri ubwo buryo tubibutsa turi gukorera kuri pianiste Dawidi mugende mwandikeho abantu batarakanda subscribe share and comment buriya umuntu wayishwe byinshi utarakanda kuri pianiste Dawidi uyu munsi none rero twaje kugira ngo dukomeze tuganire isanganyamatsiko yacu y'ikiganiro turaza kuganira kuri no award y'uno mwaka 2025 umwaka 2025 waranzwe n'ibintu byinshi ariko reka twinjire muri iki kiganiro cyacu ngira ngo icyo nobaza umutumirwa wacu kuko yatwibwiye ndagira ngo wenda tubanze twishime muri ubwo buryo ino award wayumvishije gute bwana mutumirwa iyi award mvuze uburyo nayumvise yego ni award yateguwe Papa Legend ni ukuvuga ngo yayiteguriye nyine abantu batandukanye nabonye hariho nani zitandukanye amatsinda atandukanye hariho abacuranzi n'abandi benshi ariko twebwe turavuga hejuru y'uruhande rw'abacuranzi twabonye bashizira urutonde rw'abacuranzi bagiye batandukanye bakorera mu bihugu bitandukanye ni ukuvuga ngo habayeho guhatanwa bikomeye kugira ngo habeho best ushobora gutwara icyo gikombe kandi iyo award yatwawe nyine n'umuntu wari uyikwiriye uko bimeze murakoze cyane reka nkubaze bwana munyamakuru wacu uri inyuma ya kamera ni nkaho twaguhesheje ijambo iyi award twagiye dutungurwa kenshi na kenshi tukabona byinshi ariko twaje kunezerwa muri ubwo buryo kuko yatashe iwacu i Bugande ni iki kintu wenda bavuga kuko twarishimye muri ubwo buryo ese wowe wararakaye papa rero rwose sinzi niba mwana nyumvishe nasetse yego kandi nanjye ibyishimo biransaga mugani w'indirimbo yego hari akabazo nangize mumbaze
iyi channel ni Pianiste Daudi. Pianiste Daudi. Kandi Daudi se tubona hano kuri kamera. Turi kubona CEO. Lali bari. Hari abantu. Kibazo wanyegereje ko mutumirwa. Uri umutumirwa. Wanyegereje nk'umutumirwa. No kuri turiyakiriye hano kuri YouTube. Wiyakiriye. Daudi. No Daudi ga ntibaye bamubona hano. Nono ga nimwe ganza kubaza impamvu atabonetse hano. Kuko urumva kuvuga ngo umuntu aje gukora kuri channel y'indi muntu atagaragara. Ubwo ako kantu mwabasha kumva neza. Ariko mu by'ukuri turashimira cyane Papa Legend. Yego. Mu Gifaransa niho bazavuga ngo Papa Legend. Papa Legend. Papa ni Legend. Aya. Legend ni Legend. Niba ariko bazabivuga simbizi. Navuga ngo no ako kantu wagafashe. Ijambo ga papa. Riya mu Gifaransa ya mucongereza ni faza ariko papa ni mu Gifaransa. Aha. Papa urumva yafashe amagambo abiri ijambo ry'Igifaransa arivanga n'iryicongereza. Ariko ndibaza ko Legend ari Legend. Namwe niko mubizi cyane ako sinzi yaro Igifaransa se Papa Legend naje sinasomye Igifaransa. Wagarukiye muri nasomye Icyongereza. Ni kana nagarukiye muri primaire. Wagarukiye muri kangahe? Muri gatandatu. Ka primaire. Oya gatandatu kasiyo. No utazi Igifaransa. Nigiye mu mushasha. Oga mu mushasha. Mu Gifaransa ni mu Gifaransa nagarukiye mu Gifaransa. Ka primaire. Ka primaire. Nta mashuri ufite nawe ni tawe. Gatandatu ka primaire ka ruguru. Naje gakera. Ubu waje gare. Mazini imizi. No. Ngize mvuga yanje. Bonseka. No tugarutse ku murongo. Mu by'ukuri tushimiye Papa Legend. Wateguye kwino gikorwa mu by'ukuri ndibaza ko nta wundi muntu wirabura wari gufata iki gikorwa agikoranye. Bura ni ubutwari. Kuvuga ngo utoranye abapianiste barenga ngira ngo sinzi nyine bakomeye hano kuri iyi bakomeye. Nari mbaye nkabona banyamushareti bari ruguru bamanutse. Aho mbona ese hajya bajya bakinanye na Kanyamukwengo ni uramukobwa ninde Nyakinshasa yavuye hanze yaje. Nyakinshasa ni muri Kenya. Nyakinshasa ngira ngo yagiye hanze. Nyagotomera ni wagiye hanze. Mash. No n'abandi bagiye baturuka hirya no hino. Kaba mu Bogora bari mu Rwanda. Ba Arine Kabaganza bo mu Rwanda bagiye bagarara bira bikorwa nibo barabajaji. Kandi yacaguye neza papa. Bacaguye neza. Kandi ukuri neza gucagura nabe tuba tumuvuze. Mu Bogora mu bantu b'abahanga mu bintu bijanye na muzika no wambere. Ikintu cyambabaje gusa nuko yahaye umuntu wanje ikarita y'umuto. Umuntu wawe. Hari umuntu waririmbye ngo yisheho ngo kantu gake ngo azogende ngo aje kubyiga. Aho ngaho ntiyamurenganyije. Yawushije beat. Wari barayushije nubwo yari afite. Yari afite ubwoba kuko hariya mu by'ukuri irushanwa nkaririya uzarebe niyo amarushanwa nkariya natwe twarayakoze ariko hari ukuntu ugera kuri podium kubera uri mu maso y'abandi bantu utamenyereye bikubitiyeho. Ndibaza ko abenshi muri bariya impamvu bagiye banatsindwa nuko batigeze bagera kuri audience y'abantu benshi. Sinzi niba mubizi. Nuvuga kuja kuririmba hariya umenyereka ariko akundi tuva mu rugo tugiye muri studio dukoze indirimbo. Ijwi rye bararihinduye. Abenshi bari baririmbira haranka magira ngo uko baririmbira mu mashirikani. Abandi nkibaza ukuntu baba selectinze. Kore ba selectinga abangaba babuza abandi batoranye. Ukumva ijwi ry'umuntu haro Karine Yakabaganza yagiye kumubwira ati ijwi ryawe kiririmo
tago ririmo uko twakaba turyumva mu buryo buri vocal mu buryo bwa studio twatuzi ko niko kariko bimeze naho kuriya abantu baratwishe bura sidiza yica abantu kandi niba ari ikintu cica abantu ni studio bazagenda bakakurema bazabashiramo ibintu bagakubitamo ibirungo ubu ngubu noneho haje za AI arimo gukubitamo ibirungo ukamubwira ngo si ibindi bintu kugira ngo sijwe sije azagendaga bagapiratijwe ry'umuntu so rero bariya tubabwire ngo pole sana abatara pasinze pole sana ariko reka tutarinze tuje kuri bari abantu bose umutwe munini dufite ngaha no gushimira Papa Legend hano kuri pianiste Dawidi ahubwo ikibazo nagize ngo wakomeje kuvuga ngo hari ikibazo rushatse kubaza uyu mutumirwa wacu umubaza se Dawidi ari hehe ndagira ngo wenda ni mwe minamubabajije ni twe imbi watubajije ndagira ngo wenda CEO wa pianiste Dawidi nawe nagira icyo bivuga atwibwire ni cizere yamugire ni kubera iki ni gute kugira abantu bamukurikiye bamumenye ni ukuvuga impamvu twabonetse hano hatariho pianiste Dawidi cyane ni ugushimira Papa Legend ku bikorwa yagaragaje yerekanye sivyo kuba Dawidi atabonetse hano ni ukuvuga ngo hurutsa ni jewe CEO ni je CEO wiwe abatari bamuzi rero adukomeza kumusubiza turabasuhuje n'umucuranzi tugaruza amakuru ngo none umucuranzi ariko ndiwe da kuko abantu bavuga ngo umukinyi mu kibuga aba hariho umukinyi ubanza n'umutsimbura ni ukuvuga ngo Dawidi yadahari ni jewe uza nk'usimbura ariko murumva ko uyu nguyu niwe usigara mu gikari cya Dawidi yatembereye uko mu byo kuvuga mu bigaragara ko biragaragara ko Dawidi n'ubundi ari mu ivugabutumwa Dawidi ntawuhari abafana biwe tubashimira bakomeje kumukurikirana Imana ibaho umugisha ubutaha niwe uzoburi hano Dawidi ngazaba umwitegure mu kiganiro c'ubutaha azaza gushimira Papa Legend yewe yakoze igitangaza nuko jewe uri hano nuko dufatikanyije kino gikorwa cyo kwamamaza ubwami bw'Imana muramwumvishe neza bacu kubisobanura neza mu by'ukuri Papa Legend yakoze ikintu kitakorwa n'abandi bantu nk'uko nakomeje kubivuga Papa Legend turavuga kuri kote y'abacuranzi gusa y'abacuranzi nayo yabaririmbyi nabi yabagize gute abanyamakuru bagire gute nuku kuko yagiye atoranya ibyiciro byinshi bakadobanya ase ni nyamwiza mu biganiro mu ivugabutumwa mu baririmbyi mu bacuranzi abakinnyi ba filime abakinnyi ba komedi ngeraho n'ibyo byose yaragiye yafashe amacano n'amacano agiye akomakomeye yagiye agitoratoranya agenda atoranya ba bandi bagomba guhabwa ibihembo kandi noneho ikintu ciza yakoze yirinze umugayo kandi irongera yirinda ko batamubona ko ahari yagize ikimenyane nenda avuge ngo agende biriya iyari avuge wenda ngo avuga uti ko ndabona uyu nguyu ari ukwiriye iki gihembo reka mwohereze agasoda kiwe kuko nanje twaza gushanga tukavuga ngo ese kuri no saya none ko kuja hanze ya Nakivale sibyo tuvugire hano muri Nakivale kamavuga ngo nenda no ti ko ndabona ko ngiye gukora selection y'abacuranzi yego ariko muri iyo selection y'abacuranzi
reka ntore Dawudi kuko ndabona ari we ubikwiriye nimara mfata igihembo nkimwohereze abandi batabizi urumva ariko Papa Legend w'icyo akoze yafashe ibihembo abishira mu ruhame abantu baricagurira bamaze kwicagurira kandi baza ko mu miteguro ya Papa Legend iwe mu rutonde na Dawudi yari yamushizemo kimwe nuko na Beya bari barimo harimo abahanga mu bacuranzi mu Rwanda uyoboye mu Rwanda uyoboye Kampala uyoboye Imbarara uyoboye ako Kampala ntababonetse Kampala ntababonetse Nambarara ntawo ni na Kivale bagende bisubireho Kampala ariko kandi sinzi ntango yagiye atoranya abacuranzi b'umukunga gusa nabigisirimba kuko yaze kuza mu ndirimbo mu ndirimbo hari bamwe bari tuba twarisanze hari bamwe bari kubigenderamo aho kubera ko mutari kwisangamo kandi tuzi ko hano dufite Legend dufite Legend mu mukunga ariko mu ndirimbo ariko reka bamubaze ariko mu mukunga turabafite nako mu ndirimbo akenshi na kenshi iyo urebye mu ahantu mu migi bo batembere kuturusha mu ndirimbo hari umuririmbyi hari abantu nyine iyo utembereye nk'andi mu tundi turere cyangwa utembereye handi mu bindi ariko mu yandi magambo no kuvuga ngo umukungu impamvu nibaza ko impamvu bawushize imbere cyane nuko ariyo twisanga abantu b'indirimbo ni benshi kurusha ab'umukunga ndibaza karuko nuvuga ngo bishatse kuvuga ko umukungu ufite umwihariko wawo cyane umenya gucuranga wese indirimbo amenya kuyicuranga ndibaza ari ibyo ko n'ubundi indirimbo ubundi igizwe n'amanota 3 so indirimbo nyinshi zigizwe n'amanota 3 so ni ukuvuga ngo hariya kuba wamenya gucuranga indirimbo ni ibintu byoroshe kuruta gucuranga umukungu aya iyo tugiye muri iyo deba ahubwo indirimbo zisaba abahanga papa ni ukuvuga ngo indirimbo gucuranga indirimbo no gucuranga igisirimbo turabona nk'uyu nguyu bamuzaniye sente bakamushyiraho beat y'umukunga iyo ucuranga kandi atazi sente ariko indirimbo tiyo bishobora uzi impamvu tubishobora mu kira kirungo pa banze reka kira kirungo cantuza reka kira kirungo je ngubwije ukuri abacuranzi b'ubu ngubu akenshi na kenshi mbwira abacuranzi 10 badakoresha bacuranga umukunga ku buryo twese tukomeza tukawumva tukabati nakomeza asubireho oya reka tuwe dusubira inyuma gato uyu nguyu yaravuze ngo indirimbo n'umukunga ni iki kigize kuvuga ngo eka nihe urugero kanje ukora ufite akanoso bukeya mu gucuranga ako pana gucuranga bimwe nyine byo ku rwego rwo hejuru bino byo hasi bya nje nacyari umwiga no kuvuga ngo indirimbo na n'umukunga ntaho bihuri umukunga wobyuka ukamukubita gutya na indirimbo tuje natwe gucuranga turebe ko tuzicaza abantu bamwe nukuvuga ngo indirimbo uko wawe uririmba uko mpandirimba niko baba bashaka ngo ugire uti ucurange nawe iyo ugiye kontre k'umuntu uzi kuririmba azama bitegera akamamante yewe icara hasi ko nukuri ese nkubaze tugaruke ku kantu gatoya aho kantu bazaga ngo ke kumzimbamo hari akantu gatoya nari nibutse kumucuranzi umwe tavuze mu izina wari waravuze ati ngiye kuzacuranga nicaze Beya uwo muntu wavuze ninde simuvuze mu izina tawo muvuga nawo uwo muvuga abantu benshi bo mutungo gwara kandi ugasanga uwo muntu nawe turabona Beya pianiste Beya doctor Zokiteri ni ukuvuga ngo Beya afite umwihariko wiwe nubwo abantu benshi bakomeza kumukora debate ariko Beya afite umwihariko oya impamvu tumugarukaho Beya ari mu bantu bazabasha kuri social media bakavuga ngo nta muntu uzigera amwicaza umukura ku ntebe biriya none abyemera kubera ko umuntu wagutanze kubona
ikintu kujya bafite experience nyinshi ko ni ukuri ariko twibuke ko na ba Bill Gates barabakira reka mbaze ngaruka kuri no saya none sibo ngaruka kuri ako kantu ngaruka kuri ako kantu kuvuga ngo Beya wenda kwira ngo abacuranzi nta muntu umwicaza kubwiza ukuri kuri iyi si ya rurema Beya yashatse gucuranga nta muntu wogira kwisinga ndakurahi Beya ahantu uzomurebe ahantu mukupi igisirimba ako kanya igisimba kijanye na akantu maze kumenya uko nkubwiye no reka nkubwira impamvu reka twana ibihugu turimo byino mu mahanga ahantu nukuvuga ngo hano ahantu turi hano na Kivale dufite umukunga wacu wihari u Rwanda bafite umukunga wabo wihari Kenya bafite umukunga wabo uzareyo Beya yaje hano agakora kuri senge tuza twamuduhagara gutya tukamureba kano ukuri ariko kangugare mukemo impamvu twicera mukamureba ni ukuvuga ngo hariya muri Kenya niyo muntu bafashe kare king of piano sibyo iyaje ahangaha sinzi nawe munyumvishe iyaje hano azasanga hano hari nika kwa kundi uzobona umuntu sibyo uvuye iw'abandi iyaje iwanyu uvuga uti uyu nguyu ni Kibamba reka turebe imicurangire ye tuzatumubona kuri social media sibyo kuko ejo bundi sinzi niba muheruka mu giterane cy'ubushize hari wagiye kuvuga bati umugabo wari uvuye muri Canada ngo azabona abanyabushoshi kuri televiziyo avuga yatereme mu ati ngo reka ngaho mu gisirimba cyari kigeze ngo tugeze muri highway ko murumva ko kantu so nuko ngo natwe hariya mu buryo bwa social media iyo tubonye ba Beya hara kuri social media cyangwa se mu buryo mu nsengero niki ukabona batera insengero abandi bacuranzi babicaje Beya haguruka sinzi nemo umwanya umushoye point ndakumva nukuvuga ngo inkoko iri iwabo izishonda umukara hano Dawudi nawe yari hano azashonda umukara yari ari hano iwabo nabwo iyo ageze hara muri Kenya kuko ndibaza neza ko iyo ageze hariya kuko iyo batumiye Beya hano bakavuga ngo nende umwanya munini Beya ni buri bucurange Dawudi aracuranga kabiri soko iyo nawe ageze iriya ndibaza ko bazamucaza sinzi no muzumbisha hari bamutumiye bavuga uti we twarakumenyera igisirimba cawe dukeneye uburyohe bw'igisirimba cana Kivale ariko rata reka ako kantu bakemeye umva ndaguciye mu ijambo ndabona umuziki wa Kivale kumukunga mu bijanye n'umukunga pana ibindi kizungu umukunga na Kivale urayoboye hano muri East Africa ariko uretse no muri East Africa muri ino si yose no ku isi yose uzi ko abacuranzi 10 hano bana Kivale bacuranga umukunga apeti hano bana Kivale bacuranga umukunga tugize ngo dukora urutonde rw'abacuranzi 10 bana Kivale bari top 10 muri ku isi yose kumukunga abana Kivale bo bashobora kuza 10 ba mbere ashaka kuza wa 10 Papa Legend we iyo top 10 uzayikore kubwira ngo wa 10 ashobora kuza ari wo mu bindi bihugu no kuvuga ngo baramutse bavuze reka bamuvuze urareba umukunga ariko urareba umukunga urebye hano muri na Kivale harimo abana bafite umukunga kenshi na kenshi mbwira na Papa Legend bira bintu nyine ari kubikorera muri Kenya nasimbuke na hano mu Bugande akomeza bikore kugira ngo nateze n'imbere kuko yakomeje guteza imbere abana bakizamuka bafite impano namanuke nahanga mu Bugande azare abana uretse n'indirimbo azare abana bafite imikunga n'indirimbo harimo abana bafite umukunga mbubwira ngo ari bamwe ngiye ariko mbona no kuri stage kuri Papa Legend bari kujya gutanga igikombe nariko ndeba umwe yajya kuri stage akaririmba ibintu bitabaho agahogora kagahene gashaje ni nko kuvuga umunsi azamanuke Papa Legend nashaka atunge kamera ku isi yose avuga ngo Beya yigeze kuvuga ngo niyo bo mutunga kamera akazana abacuranzi bose hari ikintu kakuriya abana Papa je ndifuza ko byibura Papa Legend azakora karaga kordion tuza high show speed yakoze kugwe ndazenguruka ibihugu yego azazenguruke mu ibice biri bigaragara kuri social media cyane mu buryo bw'imikunga mu buryo bw'indirimbo ikiniki nkuko ashobora kuvuga ngo Geza Kasarani hakunze kugaragara na Kivale
muri capital city Gisirimba akaza akavuga ngo ngaha na Kivari ndahavuye havuye mpasanze abana bameze gutya na gutya asimbuka yaje mu Rwanda asimbuka aje hano turacira mu Bugande aje Mbarara aje Kampala aje he none bavuze ngo aha ngaha naha hari abana bameze gutya yego ndibaza ko muri za top zingahe yego niyo Dawudi akunze gutravelinga cyane ka tuvuge gutyo sibyo hano hari abandi bana batagaragara kuri social media kandi babahanga oya se ngo babahanga kumurusha ariko umukunga nabwo abana babahanga kumukunga yewe ndeba batuye muzagere hano Kivare murebe harimwe bigera Dawudi yigera kuja muri Kenya nibaza ko yarayagenda ijoro hari umwana numvishe hacuranga neza yaragera mushishura fotokopi harimo abana basigaye bafite ugutwi yumva padi gusa ari abana bakopera hano hari abantu bafite impano hari umwana uzikopera akarusha nyirabyo nyirabyo yakora iwe agakora iwe si fotokopi ahubwo arenga fotokopi ni ukuvuga ngo iyo ukoze ikintu ni ukuvuga ngo ushaho umwihariko wawe uri iwe uwo mwana iwe wenda si tumutangaje ntiyaduhaye ngo tumwamamaze ariko tumubwira ngo umunsi umwe tuzomuzanana kuri pianiste tuzomuzana kuko tukomeza kubabwira ngo abacuranzi dushimira Papa Legend kuko tumushimira ku bikorwa byiza yakoze yaduhereye igikombe umucuranzi wacu yashize na Kivare kuri map no kuvuga ngo kuri map y'isi na Kivare twarazamuye na Kivare rayoboye no kuvuga ngo na Kivare no mwaka ni wacu turayoboye no kuvuga ngo umuntu mu Gisirimba na Kivari irayoboye gusa icyantangaje ni ukuvuga ngo batanze abakandida uwo abantu bitega nyine uko yagitwara muri agent wacu yego nari nzi ko wenda yisanga muri batatu ba mbere ariko byaje kurangira abaye nimba ari ariko nje ngira ico kubaza sinzi mbaze CEO hariye yego watubwira ibintu bibiri byibura cyangwa bitatu byatumye atoranwa pianiste Dawudi nk'ibintu by'ingenzi nyine bagendeye byibura ufite amakuru menshi kuturusha ibyo bagendeye kugira ngo atoranwe kurusha kuko tuzi ko 2024 Beya ni wari ufite igikombe sibyo 2025 Dawudi aragitwaye nuwo tubwira byibura i characteristic bagendeye kugira ngo abashiko yagitora ni ukuvuga ngo ibintu bagenderagaho sinari mpare ngo wenda ndayimenya ariko ufite amakuru amakuru ahagije uratubwira ibyo byibura bikeya udusange twe nk'abafana akantu yakoze karako kuzana buri muntu akitorera uwo yiyumvamo kara niko kaza kamara byose uko niko kuri ariko ni ukuvuga ngo Beya nimba yarakoze neza uriya mwaka twaramutoye nimba Dawudi yarakoze neza uno mwaka twaramutoye undi mwaka nihaza Kofi cyangwa uriya w'i Burundi ni Moses n'abandi ni ukuvuga ngo buri muntu ni kimwe n'ira award batanga muri football ya iriya Barandor wakoze neza umwaka barayimuhereza gusa njye sinzi ibintu bagenderaho Papa Legend sinzi ibintu yagendeye kugira ngo ahereze Dawudi kiriya gihembo urakoze cyane urabona ngewe ikintu wenda nabivugaho ikintu cya mbere bakunda kugenderaho cyane ndeba ko bakoze rura rutonde kugira ngo abantu bose batoranwe ibure savings ako ntari tangira why savings yari savings sawa turashize ako kajyana kazajyamo twakomeje turebe rero ikintu Papa Legend yagendeyeho kugira ngo atore bamwe muri abacuranzi ikintu cya mbere yarebye ku bacuranzi batembereye hano muri East Africa kandi twizera yuko umucuranzi wacu yari arimo pianiste Dawidi kandi tunabishimira cyane kuko yakoze akantu keza cyane kora wango twizera ko
kandi byarabaye twishima kuko ibintu by'Imana yabikoze cyane kuko umugabo umwe niwe wavuze ngo nimba Imana igize neza tugomba kubishimira. Natwe twaje hano kuri Pianiste Dawidi dushime Imana kuko yakoze ikintu cy'ubutwari gikomeye. Iki kintu cyaratunejeje cyane nk'abaturage bose batuye hano mu Bugande. Ndizera ko umuntu wababaye, nizera ko wenda afite umutima mubi. Wababaye wese pole sana. Ariko nawe ushobora kubabara. Ntawubabara. Dawudi gazanezeza benshi. Sinzi ko hari umuntu umwangayemo. Hari uwo. Ashobora kuba siko buri muntu wese. Tuko na Yesu. Siko bose babugizeho. Siko ngo bose bamukunze. Ariko ikindi cyane tudushima ko Dawudi yatwaye igihembo. Ahubwo tunashimira ahantu. Kuvuga ngo yashize na Kivare kuri map kandi Capital City y'Igisirimba ku isi yose. Capital City y'Igisirimba ngo irihe bazaba ngo se ninde yatwaye award ya 2025 avuga ngo ni umucuranzi kuva Wana Kivare hajya tuzatureba buri munsi ngira ngo abantu biki gihe muri no minsi ariko ikintu rero ngewe na Papa Legend ngewe n'ukuri tunasubiye no gutora n'amatora no mwaka utaha kuko umucuranzi nkeka ko n'abana bose umwana wese usigaye wiga gucuranga senti asigaye usanga wese ngo ni umutwe gusa umwana wese ngo ari kwigana Pianiste Dawidi iyo logo nawe ni logo umwana umwe yabwiye papa wiwe ni umucuranzi aramubwiye ati papa ko nzi gucuranga ariko yakubitaho ikimutwe ntaza jana na beat ahita abwira ngo papa mugende ubwire Dawidi maze nyigishe kurirana na beat n'umutwe byose akira beat ntiba ariko ni celebration ariko iraza celebration nk'imwe nibaza ko ari nka celebration zimwe z'abakristiano bagenderaho ninkayo nawe ninkayo azagenderaho ariko ari umuntu uzi kubita umutwe ngira ngo aza gukubita kugira ngo arushe uko Dawidi aza gukubita none wa mwana w'Isirowamu ujya uri Capital City ariko turamwamamaje nihangane ntago tumuvuze mu izina noneho ndibaza abadukurikiye mbere na mbere turabashimira mwe mwese ku ruhare mwagiye mugaragaza mu buryo bwo gushigikira Dawudi ibyo amaze kugeraho byose ni ukubera mwebwe kandi kuba twaye award ndibaza ko nta bandi nimwe ni wewe nawe wowe uri kureba iri video niwe watumye Dawudi atwara award kuko niba atume mu ivugabutumwa ndibaza ko ntazamenyesha isi yose ko Dawudi haje mu ivugabutumwa ahubwo mwebwe asanze ni mwebwe mutuma ibikorwa byiwe bimenyekana kandi Imana iba umubisha kuko namwe mwana mutoye namwe mwamwicaje ku ntebe yavuye wundi muntu tutavuze mu izina kandi ko turamutsinda no umuntu ukomeye cyane amavuta yiwe ako nkomeza rero kumubwira kuko wari uvuze kuri abo bantu benshi batumye ibikorwa bye bimenyekana Pianiste Dawidi atembera ibihugu byose bigiye bitandukanye ariko ikibazo ushaka kubabaza nk'abantu bose badukurikiye ugasanga zambara za Kampala za Kiza ibihugu byose bigiye bitandukanye nka Rwanda Kenya yemwe no hanze badamutumire no kuvuga ngo ikintu ushaka kugira ngo baze hanze yo haroroshe kugira ngo azagere ikibazo narengize ngo mbabaze urareba kuri YouTube channel yiwe yewe abantu buriya harimo abantu buriya bagira umutima mubi kubona Pianiste Dawidi agenda akabanezeza za Nairobi ako gasanga wenda acyafite ndagira ngo wenda ni nk'ibihumbi 10 na bingahe ese mbaze CEO afite subscribers zingahe nakwicara nane kaja kubireba nk'ibihumbi 13 wenda nkuko mperutse kureba ariko izo 13 ari kibaze ngo mu bantu bose insengero zacurangira ubu yakaba afite abantu basaga ibihumbi 100 ahubwo navuga ati miliyoni nka 5 kuko hano mu Buganda bwa honyine abantu bose bakurikira umukunga ni nka miliyoni nka 5 sibyo z'abantu wenda izo miliyoni 5 abo mu Buganda gusa mu Buganda tekereza mu Rwanda ese ngiye nibaza kuko
abo bantu rero yemwe namwe ndi mumukunze cyane gushyigikirana umuntu wanyu umushigikire agire subscribe ukiza Israel Mbonyi atwara igikombe mu bihugu ibaze bira bihugu byose bari byitabe n'abacuranzi hari haje umucuranzi kuva mu Rwanda Aimable ayora araruzana u Rwanda rwose aruzana hehe Nairobi aruzana Nairobi afata mu Burundi pianiste Moses nawe aramumanura amuzana hehe abazana hano i Nairobi arangije n'abacuranzi benda ni bari benshi ariko ibaze ko abo bacuranzi bose abatwara igikombe ese ninde uziko ndakiyambiwe hariho Bea pianiste Bea pianiste Moses Aimable Kofi nande on na Daud ubwiwe nande on ndakeka kuko ngiye urutonde rwari rwazamutse abo ngabo ni nka bari kuri standard yo gutwara igikombe abandi bagiye bava mu majonjo nakavoma Patrick Daud yarari kuri stage Kavoma Daud yarari kuri stage Daud no kuvuga ngo Daud yari mu ivugabutumwa batanze igikombe cyabonetse kuri stage kubera nari nicana impamvu nambivuze kwari kugira ngo dukore abantu mu rujijo Daud inti yarahari yarari mu ivugabutumwa ibazi yaza kandi yanze gutenguha abantu bamutumiye aravuga uti niba ari igihembo canje Imana yangeneye kirangeraho kimwe nuko n'abandi bari gutuma abandi bantu ariko ntago yagize wendi yabonetse ariko abandi bose abo bavuye kuvuga bose bari bahari yego Bea yarahari Bea Nairobi ndakeka ko wenda yaza kuba igikombe cyari kuba ikiba yari kuba yasesekaye yari kuba hari ariko ni nk'abana bayaza amakuru abanza tubwire uburyo cyamuciye mu maboko ahubwo zo nasubize muri comment atwandikire kuko no umuntu uzonakurikira YouTube channel ya Dawidi kuko akenshi na kenshi ni azokomeze nashigikira abana kuko n'abana bafite umukungu ariko yemwe mu yandi magambo bazareka ihangana ry'abacuranzi bazareka ihangana ry'abacuranzi kuriya Dawudi yerekanye turavuga ngo intangarugero abere abandi bose bamurebereho Dawudi yagaragaje ibintu bigera muri bingahe nibaza ko yaza kuba ari ubundi yari kuje kuri social media agasara akagera gute akayavuga akayatogota ariko Dawudi twabonye kuri social media buriya iyo ugiye hariya akera kuri social media kwihaya ngo byagenze cyangwa hano mutawundi wacuranga nkundusha hariya kiriya watangiye kunanirwa rero gikora ahubwo bari kukimwaka no kuvuga ngo bari kumukubita kubera nawe kugira ngo akigereho si ubwiwe nica abafana mwebwe n'abafana ariko kandi Imana niyo yagize ute niyo yakimuhesha amavuta yo yaturutse yasizwe yasize Dawudi na Yesu nawe gane Dawudi kuko ba Dawidi no mu bitabo bazo bati niyo bantu umwami Dawudi bakazacuranga inanga niyo bari abambere none yemwe n'abana banyu muzabite ba Dawudi na Dawidi yo mu bitabo kuko bakomeje kuba Dawidi kubaza akabazo uzabacuranzi yego bose nyine ba hano mu Bugande uretse mu Bugande gusa no ku isi bacuranga umukunga kandi umukungu uzukurikirana uzunawutegera hari umugabo umwe wavuze ngo muje nzanyere ku mukungu ngo sinzambone ibindi ntabwo ariko nzanyere ku mukungu azamenya umukunga nyine ujya mwiza n'umuntu wajereje mu mukunga kaje curanze uwo mwohongo uwo munsi amateraniro yashira ndakuvuga ngo habamo indi ucuranga gutya kaje ncuranze abantu bogira akabazo abo munsi amateraniro boyansigamo jenyine na revera w'ikanisa pole sana yego nuko ngo ushobora wenda turi umucuranzi ariko ushobora ntabwo gutanga nk'abantu best 10 pianistes no kuvuga ngo nk'abacuranzi 10
abacuranzi 10 wenda kugira ngo turi gucunguza uburyo umwete kandi mu masegonda mu munota mbabwira ngo twamaduhera ku mwanya wa 9 ku mwanya cyangwa duhere ku wa mbere kugira ngo bikorohe ku mwanya wa mbere kuko bazavuga ngo umuntu watwaye igikombe buriya abarusha abandi bantu nyine n'uruhande rukomeye cyane ndashamwe nane ngo sinshiremo wenda aka kanya muri no mwaka 2026 ninjya no gukora n'ugo rutonde cyangwa 2026 turatangira neza uracari reka dusubire mu 2025 reka dukoresha 2025 ku mwanya wa 10 ku mwanya mpere ku wa mbere cyangwa ku wa mbere ku mwanya wa mbere turasanga pianiste Dawidi ku mwanya wa kabiri rero turasanga pianiste Kofi ku mwanya wa gatatu rero nta handi turasanga pianiste Ngarura kuko ari umwana Ngarura kuko ngewe Ngarura ntaje kuri social media ntaje kuri social media Ngarura nkeka ko afite umuziki hariho Ngarura hariho Edouard hariho Alex abo bantu nuko bari abana ko bafite umukunga kandi mwiza pe bari international umukunga ariko ikibazo kandi bari mu bantu nkantuza umunsi umwe nigera kumva padi barambwira ngo ni Ngarura wayikoze no kuvuga ngo Ngarura nkubwiza ukuri wenda si tubashe promoting yana kuri YouTube channel keka ko Ngarura pianiste Ngarura hano mu mapade menshi hari amapade yakoze yagiye training abenshi ugasanga wenda kubera kutagendagenda cyane ugasanga no kutamenya abanyirayo babwira ngo no mwaka 2026 ngiye mbabwira umupasiteri kudukurikira abantu badukurikira bagenda batumira ahantu bagiye atandukanye ntimukibagirwe pianiste Ngarura uwo muhungu aritonda kuri piano kandi no kuvuga ngo yacuranze azacuranga gutyo kamumva sinzi yacuranze igiterane gishize nanakoze n'ikiganiro mvuga ngo mu bantu bari gucuranga neza muri uno mwaka twinjiyemo amavuta yose nkeka ko Ngarura arafite kuko ari abandi nyine Papa Legend azareba side zose arebe kuko pianiste Ngarura ariko timorenganya Papa Legend Papa Legend impamvu atomenya Ngarura yego cyangwa se n'abandi bafite amakanisa bazakunda gutumira abantu Ngarura ntatakunda kugaragara kuri social media yego sinzi niba cyo kintu mucumbisha amavuta yiwe aracari ariko ashonje ahishiwe ashonje ni igihe cyo kitaragera umunsi azasohoka hano no kuvuga ngo yemwe mumwitege uwo munsi yazacugwa wambaye ngira ngo none ko intebe zazayicara abantu batatu muri no video uza kuza gusha ifoto ye kuko n'abantu badukuriye yemwe ndayibasangiza ejo mundi hari gisirimba ciwe nakoze ndibaza ko aha ku ruhande hano ku ruhande mwamureba ku ruhande ndaza gushiramo agafoto kiwe cyangwa se akavideo kiwe gato ndaza kugerageza aya majwi yacu ya muting dushiremo agakunga kiwe kugira ngo muborebe ayacuranga ku mwanya wa kane nta wundi umwana witwa Alex ucuranga neza kandi nizera ko mu minsi iri imbere dushonje duhishiwe nawe ntago nyine kuri social media aracyari hasi cyane aracyari mutoya ariko no kuvuga ngo mbarariho ngo yarayifashe cyane muri mbara no kuvuga ngo arayifashe impamvu ayifashe nuko niho yigira aracara umunyeshuri ku mwanya wa gatanu ni Edouard pianiste Edouard impamvu mvuga Edouard kuramenya nakwaje ku isi hose okay narinzi ko ari hano muri Bugande sorry rero ako kantu Bugande reka kongo ya publicité nakoze no kuvuga ngo batatu ba mbere sorry dusubira inyuma batatu ba mbere ni hano na Kivare na handi Daudi Kofi Ngarura na bacuranzi hano muri no kuvuga ngo mukoze ku isi yose mukoze nge nakoze ku isi none bacuranzi bafite none ngo hano na Kivare dogiteri mwamushize he ndakubwira rero manzirinde itaraje sindagera ku mwanya ibaze ko Ngarura ari gukurikiranwa na doctor no kuvuga ngo oya ibyo bintu wenda si bikabzo reka nkwereke si bikabzo wenda unasubiye inyuma kanareba wofata Ngarura ugatureka hano ugafata abafana iyo abafana nk'ibihumbi nka 3 hano n'ibindi bihumbi 3 zorangira twofata piano tugafata piano imwe hano n'indi hariya no kuvuga ngo umwanya bahaye beya suwiwi
so uwa Beya uyu mwanya wa kabiri wamuhaye ya award oya ntago yabaye wa kabiri se utubabonye ukuntu byagenze nakuvuga ngo wa mbere bahaye award yari David wa kabiri yari Moses Nimantibesho wa gatatu yari Aimable wa kane pole sana ni pole sana ako reka mbabwire kuri aka kantu kuko twadukomeje kuri no derby bafashe piano imwe bagatereka hano Beya gahagarara bantu mukore comment hagagara nangaro hano ngaro nugusanga abafana bose hasigara bamwe imiguruko gusa bo kwiterera ariko Air Force yose yasigara hano yakojeje kwa Beya cyangwa kwa Ngaro yoje kwa Beya kuko hari abo foroda kwa Ngaro araboza guforoda na base kuko mbabwira ngo uwo mucuranzi witwa Ngaro musuza cyane no mucuranzi mwiza mbabwira ngo kuri ku rwego rw'isi reka twihute kugira ngo twihute Ngaro ku mwanya wa kare twasanze Dr Beya ku mwanya gatanu kuko turamanuka tuye mu Burundi mu Burundi hari impano ariko mbabwira ngo buriya Moses azi gucuranga muri studio nta muntu utabizi kuko yageze na hano ugasanga ari gucuranga zino njyana nawe urabyumvishije ariko iyo bigeze mu ikanisa nawe abacyayi no kuvuga bicyayi nara mu manuye aya ndamusuza cyane kuko ni n'unshuti yanjye agiye nkurikirana cyane mubwira ngo papa ariko wisanze arakanda arongera kuri subscribe aya papa ntuikure no kuvuga ngo twihute tugeze kwa gatandatu tugeze kwa gatandatu kuko ejo nejo wundi kuko hari bamwe ngo bari turasanga pianiste Aimable kuva mu Rwanda n'umucuranzi nawe gica bugufi nawe yigeze ngo gutinya kuzana Kivare yabonye ko bari mu murishe benshi arabeshaga ninkaho wa karindwi ku mwanya wa karindwi rero ku ruhande rw'isi turasanga pianiste Bizima kuva i Nairobi umwana ndamubatuye ntimuramubona Bizima umwana uri kuri afisha no kuri Winners ntiyigeze yitabira ariko n'umucuranzi Nairobi abamereye nabi arabafashe cyane ku mwanya rero wa 8 tugaruka rero ibaze ko ku mwanya wa 8 ku rwego rw'isi rw'abacuranzi b'abanyamurenge na Kivare yakomeje kugaruka na Kivare twasanze Alex uwo mwanya turawuguha ku rwego rw'isi baze ku rwego rw'isi rw'abanyamurenge kuko n'abadukurikira nabifuza kuzobatumira niba ushaka gutumira abacuranzi 10 ku rwego rw'isi bakabatumira ntimuzacikwe muzogaruka hano mushake runo rutonde kugira ngo tuzokomeze dusangire ibyiza ku mwanya wa 9 turasanga pianiste Sabuni uramuzi Sabuni ni nyota Sabune uwo mwana mu Burundi niwe n'igisirimba ameze nabi cyane ngo gifungira abanyuma ariko gifungira mwisho ese ntibakazavuga ngo rugurunti bakazavuga ngo gifungwa murango abantu umuntu bafungira umuryango kuko turamusanga ni Munyugwe nubwo yabaye sinzi uko zamugende imbara Munyugwe takozamugende ni mu mavuta yiwe no kuvuga ngo amavuta yiwe Munyugwe pianiste Munyugwe mavuta yiwe dukomeza rero kubashimira dushimira no kwansiza no kuvuga umucuranzi turi kumwe rero twamushaka umwanya wa 11 kandi bashaka 10 ntabwo tumuzi abafana mwe hari ubwo mumuzi acuranga abantu rero bazandike muri comment bandike se urutonde 10 ku isi runo rutonde twarukoze nabi cyangwa namwe mugomba gukosoramo ibaze yemwe namwe mugende mukora urutonde rwanyu ari umucuranzi mwasize ariko sinzi ko ntiwamusize wenda ni wavuze kubaho kubanje ari umucuranzi musabwa no umuntu ucecetse ariko wazima kandi kuzimaga kwiwe mu 2025 twiza tumubona jewe ikintu nari muzi wowe nda yarasigaye atwara imodoka yabaye umushoferi narasigaye mbona gusa yifotoreza kuri bano ba isekere nawe bino bijyano soya bano enisekere nawe baratipe mu Rwanda basetsa none akanesanzwe mubona gusa kuko sinarisigaye mubona kwinangira bitandukanye kwinangira ngo njewe Musabwa namwe ku ndirimbo jewe nganda aho ngaho nza nkuri sapo yigeze gucuranga indirimbo umunsi umwe oya no kuvuga ngo ahari Beya ugomba kubashira Musabwa oya kuko Beya ntiyati twomwe mu mwanya we kuko umwanya uzavuga ngo none tuvugura umwanya wa 3 wa 4 Beya rero reka tubamushire kuko no umuntu wagenda kuzamura amabazi yagiye atandukanye
ni ukuvuga ngo njyewe ngize ngo ntange abacuranzi 10 ba mbere ntiyosigara. ni ukuvuga ngo bewe ntiyavamo. Aimable Musabwa ntiyosigara. Musabwa rero tunamusuhuzaga aho ari. Papa sinakwanze nitunahura uzompa ukuboko nta kibazo, ariko mu bacuranzi turi kubona no mwaka rero 2025 waranze 2025 twamusanzemo. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu kuko tubabwira turabakunda cyane, mbabwira ngo ndabanza mbabwira akantu gatoya. Hari ijambo abantu bose bakunda gukoresha cyane ngo gukura urushinge kuri pianiste Dawidi ngo no gukubagana. Iryo jambo rero gukura urushinge bivuge risubiremo kandi gukura urushinge kuri pianiste Dawidi ngo no gukubagana. Gukura urushinge kuri pianiste Dawidi no gukubagana. Mbabwira ngo mureke gukubagana kugira ngo tuzinjire mu no mwaka 2026 kandi twawinjiyemo nako kuko tuzowurangize mudakura urushinge kuri pianiste Dawidi. Bagenda mwuzurize subscribers miliyoni. Turashaka uno mwaka wa 2026 turi kubona abastari bagiye batandukanye bari kuza za miliyoni zingahe. Ahubwo hari akantu keneye kubwira abafana. Nukuvuga ngo iyi ni cyane tumenyereho umukunga gusa. Yego. Ariko ubu nyine uyu mwaka wa 2026 hari bamwe bari hano bakunze umukunga, hariho n'abandi bakunze ijambo, hariho n'abandi bakunze ibindi nyine. Nukuvuga ngo ibyo byose uyu mwaka twatangiye uyu munsi ni le zingahe haje tariki zingahe tariki 3 ni le 3 mu gifaransa niko bazavuga ngo le 3 sinzi nimba le 3. Nukuvuga ngo ibyo bintu tugiye kuzaza tubibakorera, dukore ku mukunga, dukore ku ijambo. Iyi kubera cyane niyo ivuga butumwa, niyo kwamamaza ubutumwa gusa. Uvuze uko nyine basigaye bugera no muri Sudani. Ibaze hano hafi vuga ngo iri bukambika buri mukambuka Burayi. Impamvu mvuze muri Sudani, Burayaga harimo bagenzi bacu bene wacu. Impamvu mvuze muri Sudani nuko ari Sudani ngo asigaye bumva ari Sudani umwe ariko nabonye ngo ari gusirimba mu mukunga wa Dawidi na kuravuga Sudani. Je nabonye ariko imbyino ariko byina yariko yigana Dawidi nabi cyane. Umuzungu n'umusudani ninde wa surprised ubonye ari kubyina igisimba cya Dawidi? N'umuzungu kuko bazungu yanjye no umusudani kubera umuzungu we abazungu batoranye n'abanyamurenge. Hanyuma abasudani naho basigaye iwe no kukirebera kuri social media ariko ngo yaramwibara. Hanyuma uyu mwaka no kuvuga ngo tugiye kubakorera ku buryo namwe dusabaho muzadushigikira kandi nkomeza kubabwira ngo nimukomeze mukande subscribe, share and comment, musharinge kino kiganiro kiza. Ndakeka ko kino kiganiro nikitarebwa n'ibihumbi 25 cyangwa 40 ndakeka ko muzomwagize nabi. Mureke kino kiganiro muzogisharinge, buri muntu wese azayumva ko ibintu agomba gukorera pianiste Dawidi ibyo azabakorera mu gisirimba, kurya bashimisha ukiterera ukanezerwa ugakura ibiheko mbere yo kunezerwa zozo ubanza uje kuri telefone ukandeho kandi gukandaga ari abantu bazakanda kabiri, ari abantu iyo ukanze rimwe uyu muhaye subscribe, iyo ukanze kabiri uyimwatse. Mureke kunyaguza abantu binjire kuri pianiste Dawidi. Simbabwira ngo abantu ngo muveho, nimugende mwinjire, nimurangiza mwumve muzumva ibitangaza by'Imana. Tuzoza tubacishiriza ibintu bigiye bitandukanye. Uyu munsi wa none wenda yaje abatumirwa hano nkeka ko zigiye kuba muri YouTube channel zirere hano mu Bugande zibacishiriza ibikorwa bigiye bitandukanye, ijambo ry'Imana, no kuvuga ngo indirimbo zigiye zitandukanye. Nkeka ko uyu mwaka uzaba umeze neza kuri no YouTube channel. Shimira cyane kuko shimira cyane cameraman wacu ako duhaga n'umu CEO wacu nawe agira icyo avuga kugira ngo tuze kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Kugira icyo mvuga nabirangije mu kubabwira ati rero reka manzi mbashimire abari abafana bose bicano yacu. No kuvuga ngo turabashimiye mwese, buri muntu aherereye tutarinze tuvuga mu gihugu, tugize ngo tuvuge igihugu aro twokwibagirwa aro dushobora kwibagirwa, none kugira tutakwibagirwa wisange hano. Hanyuma no kuvuga ngo uyu mwaka
hari ukuntu tugenda dukora buke ariko twahagurutse uyu munsi ubutaha dufite kubazanira Dawudi atubwira uburyo iriya awadi yahitwaye. reka turangiriza aho ngaho. Ndabizi abenshi bafite amatsiko yiwe agitwara awadi ntiyigeze asesekara kuri Medi ariko vuba cyane tugiye kumubazanira, hanyuma nuko namwe mukomeze mugubwe neza kwe mugubwe neza kabisa. Murakoze murakoze cyane. Tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu turababwira ngo turabakunda cyane, Imana ikomeze ibafashe. Mwe mwatangiye kino kiganiro mukarinda mugisoza, Imana yo mu ijuru ikomeze ibagirire neza. Mbabwira ngo ino YouTube channel mukomeze muyishigikire, kuko uko ubu Dawidi abashigikira, uko abagenzereza akabanezereza, namwe mutunezeze muri iki kiganiro. Turifuza ko kino kiganiro kizarebwa cyane, kikazarenga ibihugu bigiye bitandukanye. Nkomeza no gushimira abantu bose bakomeza gukanda, muzakomeze mudushigikire kuko natwe tuzabashigikira. Tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu, turabakunda cyane. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Ciao tunawapenda sana.